Ndagushimiye wowe ufunguye iki kiganiro. Mbere na mbere, reka ngusabe umusanzu wa subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bishingiye ku mibereho n'ubuzima bw'abantu bitambuka aha umunsi ku wundi. Nagutindiye, reka nguhe ikaze mu kiganiro cyacu cya none. Abantu benshi bajya bibaza uburyo Imana ihuza umuntu n'uwo bazabana cyangwa urukundo rw'ubuzima bwe bwose. Biragora kubisobanukirwa kuko bisaba kuba warabyumvise. Ushobora kuba warabisengeye cyangwa wifuza ko Imana izaguhuza n'umuntu runaka. Ushobora kuba ujyana amarangamutima yawe kure kandi uwo muzabana ari hafi yawe. Niba ufite urujijo kuri iyi ngingo, menya ko Imana itaguha ibyo ukennye ahubwo iguha ibyo ukeneye. Aha rero ibigira ngo iguhe ibyakugirira umumaro kuko ubukene bwacu butuma twifuza byinshi birimo n'ibyaduhitana, ariko kuko Imana yo ireba kure iduha ibyo dukeneye kandi by'umumaro. Ari naho iguhuza n'uwo yaguteguriye kuko mwese iba ibazi neza, iba ibona ko muzashobokana. Uburyo bwa mbere rero Imana ibinyuzamo ijya kuguhuza n'uwo muzabana, ibanza kukunyuza ahantu kugira ngo ibanze igukuremo ibyiyumviro byawe. Imana ibizi neza ko urukundo rudashingira ku majoro abantu barara bavugana, chat za buri munsi n'ibindi. Oya, izana wa muntu ibona ko muzahuza, itegura umutima wawe, ubundi ikaguhuza n'uwo ibona muzashobokana. Nk'uko mubizi, iyo umuntu agiye guhinga abanza gutegura ubutaka bwe, agahinga, akabusanza kugira ngo imbuto zizajya ahantu bizazorohera kuzamuka cyangwa kumera. Ku bahinzi murabizi, ariko abanyakigali bo ni aba.com ntabwo bazi ibyo guhinga. Ushobora kubwira umunyakigali ngo gusanza ni iki akagutera utwatsi, ariko abo mu cyaro bo murabizi. N'abanyakigali muzakore ubushakashatsi n'ubukerarugendo mujye kureba uko bahinga. Nta mwana wa Kanyarwanda uba ugomba gukura atazi guhinga. Sinkubwiye ngo uzajye gufata isuka uhinge, ariko uzajye kubyiga. Aha rero reka nkomeze natandukiriye inkuru yacu. N'umutima w'umuntu ni nk'umurima, Imana irabanza ikawutegura, ubundi igashyiramo ibyangombwa byose, ikabona kuguhuza n'uwo yakugeneye. Niba waragowe n'urukundo ukaba ukigorwa narwo, wirambirwa, Imana iracyafite ibyo itunganya muri wowe. Burya Eva ajya gusanga Adamu mu busitani, Imana yari ibizi ko Eva ahari, ariko Adamu yari ataramubona cyangwa ngo abimenye. Ariko byarabaye, Adamu atungurwa no kubona Imana imukuyemo umugore we. Nawe umufasha wawe arahari kandi ari muri wowe nubwo utaramubona. Rindira, Imana izaguhuza n'uwo yakugeneye ku gihe bitakugoye. Uburyo bwa kabiri Imana ibinyuzamo ikwereka urukundo rwawe, ni igihe uzajya ubona ibintu birimo biraba, ukabona habaye ibintu utapanze, utazi n'uburyo byagenze. Ukabona uhuye n'umuntu utari witeze, binyuranye n'ibyo wari warateguye. Inama rero ni uko wakwicara ugatuza, Imana ikazaguhuza n'uwo muzabana. Gusa icyo ugomba kumenya, umugisha ntabwo wizana, urakorerwa. Umugisha uraharanirwa, umugisha urashakishwa. Ntawe umenya uburyo inkuru y'urukundo ye izagenda, nta n'umenya uburyo azahura n'uwo bazabana. Icyakora ibyo ugomba gukora bikore, ubundi wizere Imana izaguhuza n'uwo yaguteguriye. Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Ntabwo nkubwiye ngo uzagume aho ukorera, uzagume ku kazi, uzatere intambwe ujye mu birori, utere intambwe ujye gusenga, utere intambwe ujye ahandi hantu. Uzabona uhuye n'uwo muzabana mu buryo utazi kandi mu buryo utari witeze. Kandi niba ari uwawe koko Imana yaguteguriye, ntabwo bizakugora. Uburyo bwa gatatu Imana izaguhuza n'uwo muzabana, ni igihe uzabona uhuye n'umuntu cyangwa umenyanye n'umuntu akajya yongera imbaraga mu byo ukora. Ntabwo ashyira icyuho mu byo ukora, azaza akomereza aho wari ugeze. Niba usenga azaza agutera kuraje yo kubikora, wowe ntuzite ku irari ryawe ngo wirukire abaguca intege. Aha rero niho abantu birengagiza ibyo Imana ibashakaho, bagakurikira ibyo bakunda gusa. Si byo. Uwo ukeneye ni wa wundi urushaho kukwegereza Imana. Ntuzemere gukundana n'umuntu ugushishikariza gukora ibyaha. Niba ukundana n'umuntu Imana yaguteguriye, nta rujijo uzamugiraho, uzajya wiyumva nk'aho ibintu byose uzakenera bikwegereye, birimo n'uwo muzabana, uzabona ko Imana yamukwegereje. Uwawe muzabana
ntabwo ari wa wundi uzatuma ugira amakenga ku mubano wawe n'Imana. Niba bimeze gutyo, wihatiriza uwo si uwawe. Bivuze ko Imana izaguha uwo utazaba aje guhangana no kwizera kwawe, ahubwo azaba aje kuzuza kwizera kwawe. Imana ijya itureba ikaduha abantu badukwiriye. Nawe rero niba ubona uwo ufite ujya umugiraho urujijo ukavuga ngo uyu nguyu anca intege muri byose, arangora, menya ko atari uwawe. Ariko komeza urindire, komeza utegereze, wizere, Imana izaguhuza n'icyuzuzo cyawe. Uburyo bwa kane Imana izaguhuza n'uwo muzabana, izabinyuza mu bimenyetso binyuze mu myiyumvire n'imikorere yawe. Niba ugirana ubusabane n'Imana, iguha ibimenyetso ukabona uko muri kumwe, ukabona uwo muzabana uwo ari we. Abizera bo barabizi, ibyo bimenyetso ntibiyoberana. Gusa nanone niba ujya wiyumva ukumva ko uwo muri kumwe atari uwawe, umutima wawe uri kukubwira ukuri. Muvandimwe, ndakubwiza ukuri, ntabwo umutima wawe wakubeshya. Rindira utegereze, Imana izaguhuza n'uwo muzabana. Nta muntu wiruka ku byo Imana yamuteguriye. Ibyawe bitegereze, ubushake bw'Imana nibugera bizakunda. Wipanika, ndakwinginze, Imana izaguhuza n'uwo yaguteguriye. Ibi ni nabyo Imana izishimira. Mwifurije kuzagira urukundo rwawe, kandi ndagusabiye ngo Imana iguhuze n'uwo yaguteguriye. Imana iza mu buzima bwawe ifite byinshi byo kugukorera. Niba wizeye Imana ko izaguhuza n'uwo muzabana, cyangwa se ukaba ubibona ko uwo muzabana ari we muri kumwe, cyangwa ikaba yaraguhuje n'uwo yaguteguriye mukaba mubana, ushingiye ku bimenyetso, andika muri komenti ngo Mana warakoze. Niba ukimutegereje, andikamo ngo Mana ntegereje ubushake bwawe. Niba utarasobanukirwa n'ibimenyetso, andika muri komenti ngo uzatugezeho ibyo bimenyetso ni ibihe. Wakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Mwibutse gukora subscribe niba uri mushya, kugira ngo ibiganiro nk'ibi tujye tubibanamo.